Mu rukera rwo kuri wa gatanu tariki ya 10 ukwezi kwa Gicurasi n'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2022 hatangiye gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ibyitabwa muri yombi ry'umufasha wa Mitsindo Viateur. Uyu mudamu watawe muri yombi akaba yakomeje kugarukwaho cyane, abantu batangira kwibaza bati ese ni muntu ki, ninde? Ibi byavugwaga mu gihe none havugwaga itabwa muri yombi ry'abana ba Barafinda Sekikubo Fred ndetse n'abandi bantu banyuranye bari mu rugo rwe. Uyu muturanyi wabo watawe muri yombi akavugwaho cyane, abantu bakibaza ngo ninde, kuki izina rye ryagarutse cyane ariko rikagaruka ahanini bagaruka ku ry'umugabo we Mitsindo Viateur, nawe wafunzwe mu myaka 2 ishize, ariko imifungirwe ye ikaba yaravuzweho cyane kandi yaravugishije benshi, byateye bamwe kwibaza ngo ninde. Nk'uko tujya dusubiza ibyifuzo bya benshi mu batwandikira kuri Pax TV Reme News, tukaba twakiriye n'iki kibazo kibazwa n'abantu banyuranye. Ubutumwa 16 bubaza ngo ese Viateur Mitsindo ninde, uyu mudamu we kuki yavuzweho cyane? Mu kubaha igisubizo ngo ninde, turabaha ikiganiro yagiranye na Uzaramba Karasira Aimable mbere y'uko uyu Aimable nawe afungwa. Muri kumwe na Karasira Aimable, turabashuhuje aho murereye hose ku isi yose, duhereye mu Rwanda, mu mujyi wa Kigali, iburengerazuba, iburasirazuba, amajyaruguru, amajyepfo. Turasuhuza abantu bose bumva ikinyarwanda, abari i Burundi, abari Uganda, abari muri Congo, abanyarwanda bari muri Zambia, Mozambique, Malawi, South Africa. Turasuhuza diaspora yose iri muri Amerika, za Canada, Ububirigi, Ubudage, Pays Scandinave, Australia n'ahandi hose. Tubibutsa gukora subscribe, gukora share n'ibindi byose. Uyu munsi rero icyo tugiye gukora nta kindi, tugiye kuganira na madamu wa Mitsindo Viateur, Mitsindo Viateur Magingaya. Bikaba byarashakuje cyane ku mbuga nkoranyambaga ko yaba yarashimuswe akabura, ariko inkuru dukesha igihe kikaba cyaravutubwiye yuko umuvugizi wa RIB Thierry yemeje yuko Mitsindo Viateur ari mu maboko ya RIB, akurikiranweho gukorana, akekwaho gukorana n'imitwe y'iterabwoba. Akaba rero baramenyesheje umuryango we, bakaba kandi baranamubwiye uburenganzira bwe bwo kugira umwunganira mu nkiko. Ubwo rero nibyo dushaka kugira ngo tubiganirize madamu wa Mitsindo Viateur, atubwire muri make ese ubundi we tuvugana bite, uri mu ntoki? Nitwa Niyo Dusenga Veneranda, nkaba ndi umudamu wa Mitsindo Viateur. Mwashakanye ryari? Twashakanye mu 2010. Mufitanye abana bangahe? Dufitanye abana 4, umukobwa umwe n'abahungu 3. Bafite imyaka hagati y'ingahe n'ingahe? Uw'imfura afite imyaka 9, uw'umukurikiye afite imyaka 8, uwa gatatu afite imyaka 6, ukurikiyeho mutoya afite imyaka 4. Aha. Mitsindo Viateur mumaranye ubwo imyaka 10? Mumaranye imyaka 10, muraziranye cyane. None se ibura rye ko kugeza ubu tubwira ko wamubuze, watubwira mu magambo make byagenze gute? Umugabo wanjye twari twicaranye muri salo turi kuganira, ubwo nimero ziramuhamagara ziramubwira ati ndi executive w'umurenge, ati ndagushaka hano ku murenge hari icyo ngiye kukubaza. Ubwo kuva yagenda ku itariki 17 z'uku kwezi ntago yongeye kugaruka. Ubwo nyuma kuwa kane nsubirayo njya kubaza subira he kuri nsubira ku murenge njya kubaza executive atese ko umugabo wanjye wamuhamagaye nkaba ntari kumubona bimeze biti. Arambwira ati ari kuri RIB ya Kacyiru. Ubwo njya kuri RIB ya Kacyiru muburayo. Ubwo mubuzeyo rero ndongera muburayo yo kuwa gatanu niho namubuze. Kuwa gatandatu biragera, ku cyumweru biragera, kuwa mbere njya Kicukiro. Ngiye Kicukiro naho barampakanira. Ubwo rero na n'isaha sindamenya aho umugabo wanjye aherereye. Ariko se ko bavuga yuko ngo yaba akekwa gukorana n'imitwe y'iterabwoba nkawe mwashakanye, yaba mu mabanga mwaganiraga ibyo bintu yarajyaga bikuganiriza? Oya, ibyo ngibyo rwose ntabwo mbizi, ntabwo ibyo bintu yigeze, ntabyo nzi rwose, ntabyo yakoraga. Yakoraga imikino y'abakorobate yigisha abana rwose, abana akabigishiriza ku buntu nta gihembo, ari ukugirira neza abana b'igihugu cyacu. None se urakeka byaraturutse hehe imvo? Ibyo ari byo byose umuntu ayoberwa umwibye, ntawe uyoberwa umwibye, ayoberwa aho amuhishe, nta nubwo ushobora kuyoberwa ukugereye nabi, wayoberwa uburyo nta bintu ukeka, nta nzangano mwari mufitanye n'abandi bantu ku kazi se ke cyangwa iki, nta mashyari yaba yarajemo. Nagira nti ndakubaza nti nta bintu waba ukeka byaba byihishe inyuma y'ifatwa rya Mitsindo Viateur? Ntabyo nzi rwose, nta na kimwe nzi, kuko yabanaga neza, ni umubyeyi mwiza, abantu bose babanaga neza, nta kibazo cye rwose, nk'umudamu we rwose ndamuzi pe. Ibyo yagize ikibazo cyo gushaka guserukira u Rwanda, ayo mahirwe ntayabone, ibyo byaba byaragenze gute? Ashobora kuba yari afitanye wenda ikibazo n'abayobozi. Bitubwire neza uko byagenze abatabizi babimenye. Ubundi yatumiwe kujya muri Beni, ubwo noneho ajya gusinyisha ku bayobozi biwe, abayobozi biwe rero ngo banga kumusinyira ngo ntaho bamuzi. Nta wundi muntu rero nzi baba bafitanye ikibazo, nabo bantu nkeka ko aribo baba bafitanye ikibazo kuko banze kumusinyira. Impamvu banze kumusinyira ni igiki kandi yaragiye guserukira igihugu cyacu. Yego, Mitsindo Viateur asanzwe ari umuntu uzwi cyane w'icyamamare. Yego, ntago azwi cyane ariko baramuzi benshi, ariko ntago ari icyamamare cyane. Ikibazo nari mfite nuko RIB, umuvugizi wa RIB yatanze ayo makuru ashaka kubeshyuza cyane cyane za societe civile, imitwe, amashyaka amwe ya politiki atavuga rumwe n'u Rwanda n'abandi batavuga rumwe n'u Rwanda, bavugaga yuko umugabo wawe yashimuswe binyura ku mbuga nkoranyambaga kuri social media. Byaba byakubera iki byasabagiye ahantu henshi cyane? Ayo makuru yaba yaratanzwe gute, yamenyekanye gute, ni iki kintu cyabiteye? Jewe nagendaga ahantu hose mbaririza umugabo wanjye, ubwo rero wasanga abo nagendaga mbaririzaho ari bo wenda baba barabivuze bakaba ari bo babishyira kuri izo mbuga nkoranyambaga. Aha, uwo mwarimu banye gute mu by'ukuri? Ese ufite akazi? Ngo ufite akazi? Oya, nta kazi ngira, niwe wari utunze abana, niwe wari utunze umuryango. Ni ukuvuga ngo niwe wari utunze umuryango, niwe wari utunze abana. Wowe wanambwiye yuko uri imfubyi. Ndi imfubyi, nta babyeyi ngira, nabaye imfubyi mfite imyaka 4, jenoside niho bapfuye muri jenoside. Ni ukuvuga ngo uri umucikacumu wa jenoside. Ndi umucikacumu wa jenoside. Mu by'ukuri wari imfubyi, ariko ubu waba wongeye ukagizwa indi mfubyi nanone kubera yuko umugabo waguhahiraga ntawe uhari. Yego, birumvikana ko mbaye imfubyi kabiri. Ya, ni ukwihangana, ariko ikintu inama ariko wenda tusubire mu iyi nkuru tuyinonosore neza, ni uko hari ikintu ushaka kumenya. Ngewe ko nakurikiye nkasanga umugabo wawe mu kinyamakuru Igihe, umuvugizi wa RIB Thierry yavuze yuko umugabo wawe yafashwe na RIB akekwaho gukorana n'imitwe y'iterabwoba, afatwa tariki 17. Ariko baraza kubikwereka abadukurikiye, hari urupapuro we watweretse convocation yaturutse ku kagari, bamuhamagara nk'abatuye mu kagari kuri tariki 25. Ibyo bintu babitubwiraho iki? Ubundi bamujyanye ku itariki 17, ubwo ejo bundi ku itariki 23 niho bohereje konfikasiyo yo kumuhamagaza ku kagari. Ubwo rero kuko nta wari uhari ntago yari kwitaba ku kagari kandi adahari. None se RIB warayegereye mu by'ukuri, warayegereye kuva aho umuvugizi wayo abitangarije Igihe bikamenyekana yuko Mitsindo Viateur afunzwe akurikiranwaho akekwaho gukorana n'imitwe y'iterabwoba, mwaravuganye na RIB? Wagerageje wenda ni nayo nama twaguha kugira ngo wegere RIB. RIB byagenze gute? Kuko umugabo we ntiwari wamubona, ariko RIB iratubwira yuko bamenyesheje umuryango. Aho rero niho harimo ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga ngo wowe ubifata gute iyo bavuga ko wamenyesheje umuryango? Yari afite undi mugore se w'inshoreke cyangwa? Oya, ibyo bintu ntabyo bamenyesheje rwose, ntabwo mbizi rwose. Ubwo kuba byaramenyekanye wenda sinzi abo baba barabibwiye, ariko ngiye nk'umugore we n'abana biwe ntabyo tuzi. Aha, none se RIB wagerageje kuyegera, wagerageje kujya hedikota? RIB ikorera hariya Kacyiru, ifite hedikota, urumva umuvugizi wayo niho akorera. Kuva yarabitangaje nkeka ko bufite uburenganzira busesuye bwo kuba wajyayo ukabaza. Nagezeyo hose barambwira ati ntawe uhari, ngo nimbarize ku yandi masitasiyo yose. Sitasiyo za polisi? Sitasiyo za polisi. Wabajije hehe na hehe? Nabajije hariya kuri hedikota Kacyiru. Ubwo nanone ejo bundi ku wa mbere naho mbaza Kicukiro, naho barambwira ngo ntawe bafite. Ariko mu itangazamakuru umuvugizi yavuze ko ashobora kuba afungiye Kicukiro niba mbyibuka neza. Ubwo ngubwo wenda bashobora kuba ariko bavuga, ariko barambwiye ati ntawe uhari. Aha, noneho rero ni jye inama nakugira no gukomeza ukegera RIB ukababaza, wenda wabona uwo wabajije atabizi, nabo baradukurikira bazabigufashamo, umuntu wawe ushobore kumubona umenye niba ari muzima, ariko twizere ko ari muzima kuko bemeye ko bamufite. Ni ikintu rero cya nyuma nakubwira wenda tunasoza iki kiganiro twagiranye, ni ubuhe butumwa ushaka kubwira abakurikiye Ukuri Mbona? Ni ubuhe ubutumwa nababwira? Ni ukugira ngo wenda nimba umugabo wanjye babyemera yuko bamufite, bagomba kumunyereka nkamubona amaso ku maso, nimba ari n'uwo mwenda namushyira agahindura nkawumushyira. Okay, abadukurikira rero ikindi nababwira cyo ni kimwe nuko twanze kuzana abana mu mashusho kugira ngo ejo bundi bitazabicira ahazaza habo, ariko twabonye ko afite abana batoya nk'uko yabivuze, ni abana bakeneye kurya, ni abana bakeneye umugati, bakeneye icyayi, bakeneye igikoma. Ibyo byose byari icyuya cya Mitsindo Viateur. Mitsindo Viateur bakaba bakurikiranwa ho gukorana n'imitwe y'iterabwoba, ariko ntibivanaho uburenganzira bw'umuryango we. Tukaba rero nk'uko wabidusabye twasaba abantu bakitanga bagafasha umadamu wa Mitsindo Viateur. Ubwo rero icyo agiye gukora aratubwira nimero ye ya telefone, urayivuga, uzajya uyivuganya isubiremo, ariko turanayandika. Ubwo abashaka babe bagufasha kugira ngo ubeho, n'iyo cyaba ari icyaha ni icyaha gatoza ariko umuryango w'umuntu, cyane cyane nkawe w'umucikacumu udafite n'akazi, ufite abana bane, ntago wabishoboza, ntago byoroshye. Nimero yawe ni kangahe? 0 778 078 46 46 58 58 876 876. Iri muri mobile money. Reka twongere tuyisubiremo. 078 078 46 46 58 58 876 876. Ikintu rero twakubwira nko kuri Mbona, nta kintu wenda dufite cyo kugufasha cyane, ariko twaguha n'inama nuko abantu benshi nk'abanyapolitike bashobora kubizamukiraho, abatavuga rumwe na leta ukabona bari kukuvugisha bagushyira mu bibazo. Ibyo ari byo byose ugomba kwirinda abakwitwaza ikibazo cy'umugabo wawe ngo bagukoreshe mu buryo butari bwiza. Murakoze, turashimira abakurikiranaga ikiganiro twagiranye na madamu wa Mitsindo Viateur, ubu ufunzwe akekwaho gukorana n'imitwe y'iterabwoba. Turabashimiye, mwari muri kumwe na Karasira. Mukore comment, mukore share, mukore like, abatari bakora subscribe nyabuneka mugire vuba. Inkuru nziza zitagira ukuri nyako, ukuri kutagira umukungugu kubagereho. Ciao ciao, shalom shalom.